do a song, push it like a duet. Push it like a duet song, just to let me do it. Do it like a duet song, push it like a duet. Push it like a duet song, just to let me do it. Babwiye kenshi yuko dukunda kugana n'abantu batandukanye muri music industry muri entertainment muri showbiz muri rusange tugana n'abantu batandukanye b'ibyamamare upfa kufite ikintu uzwiho turagushaka tukaganira nawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ukatuganiza kuri gahunda zawe umunsi rero nabaza ni umusore ngira ngo benshi ntago muri buhite mu mumenya none ariko ndaza kwamenera ibanga cyase waraza kuri bamenera muraza kumumenya sofa aho turi kumwe yitwa Babu. Babu meze gute? Ameze neza cyane nta kibazo. Iracyari izina Babu? Eh iracyari ryo. Cyangwa arahindi? Aracyari ayo ngayo gusa aramutse ahindutse nazamenyesha mu gihe kiri imbere. Gusa kuri ubu ngubu nayo ngayo. Umeze neza? Ameze neza nta kibazo. Maze iminsi nifuza kuganira nawe. Amasomo arayarangije secondaire? Okay, secondaire nayarangije. Nuko rumwe amasomo nayarangije nange guhita ngubwira ntabwo ndayarangiza ko nyine. Buri gihe nubwo yarakwiga ariko secondaire imaze igihe nayirangije umwaka ushize. Wize hehe, wize ibiki? Nize Saint André Nyamirambo, nize imibare y'ubugenge n'ubumenyi bw'isi. Harya ubwo mu ndimi z'amahanga ni iki? Ni math, physics and geography. Hanyuma hari abantu batamenye Babu, turi kuganira ninde, ubundi Babu ninde? Babu amazina ye nyayo ni Shema Arnaud. Ni umusore uri ukunda muzike wari warabuze ariko kubwa impamvu z'amasomo. Hari akantu hari vasi yawe yo mu ndirimbo ya arambona gaseka sinzi niba uyibuka iriya vasi niyo abantu benshi bari buhite bavuga bati wawe dore wa musore nguyu urayibuka? Eh ntabwo nayibagirwa. Ntabwo nayibagirwa. Akantu gakeya kugira ngo bumve ko ari every day kuki yumbonye utangira ugaseka anyway nagiye ndukabireka si uyu munsi ubikora kuva kera nshaka kumenya niki kibitera yego mu nzira genda mbitambika urabizi ntabyo gushinyika akagendo kurya rege babihaye inyitongo ni agatigito data we wasanganye mesha mama we andeba nk'ubikopesha witinyaga hambwiza ukuri iyo ubonye Babu ubona katu kuki yumbonye utangira ugaseka anyway nagenda ukabireka si uyu munsi ubikora kuva kera nshaka kumenya niki kibitera yego mu nzira ngenda mbitambika urabizi ntabyo gushinyika akigendo kurya rege babihaye inyito ngo ni agatigito data we wasanganye mesha mama we ntibakubikopesha witinya ngaho ngisukuri iyo ubonye Babu ubona katu Mana iriya vasi ubundi ni vasi nziza gusa y'umwana nanone muto ya muri game watangiye umuziki ryari? Umuziki nabitangiye kera keretse mu rwego rwo kuba nakora kujya muri studio muri 2009 ngo najya muri studio bwa mbere. Ugiye muri studio bwa mbere muri 2009 wari ufite imyaka ingahe icyo gihe? Mfite imyaka 8. Byagenze bite kugira ngo ujye muri studio ufite imyaka 8? Niki cyabaye ku bundi busanzwe ku iyo myaka umuntu aba atarisobanukirwa ubona wenda rimwe na rimwe na famiye bitakorohera kujya gukora umuziki? Mu ruhande rumwe navuga ko nagize Imana kubera ko ubundi mu gukura kwanjye nakuze nzengurutswe n'abantu bakoraga muzike ahari nibifashijwemo na marume wanjye bita Jean Paterson ryo zina abantu benshi bamuziho mbere muri ibyo bihe muri 2007 cyangwa 2008 hariho crew yitwaga TFP harimo ba BZB The Brain ba MC Mahoniborn ba Casanova ba DMS abantu nk'abo ngabo ubwo rero marume wanjye yari ari muri iyo TFP hanyuma ubwo nyine rimwe na rimwe najyaga nkunda kugenda nkitabira ayo mashow gutyo bagiye bakoreraga kuri Centre Culturel kirangaha mbona mu rugo mu gukura nyine nakuraga nyine mu muri environment nyine nkunda kumva muzike cyane nkajya kumva ba Eminem ba Tupac no mu rugo cyane akenshi dukunda kuririmba n'abaririmba muri korali en fait umuziki ni ikintu cyaba mu muryango wacu nakuriyemo rimwe bigeze gukora concert abo bantu iyo crew bita TFP ubwo mbona marume wanjye kuri ku rubyiniro nyine arimo aririmba mbona abantu bishimye nanjye nyine numva mbaye excited kuba nabikora hanyuma iryo joro atashye mpita mubwira yuko nshaka kuzabikora nanjye
et puis arambira ko sasa rero kubera ko ukiri muto yaba uzabanza uwa mbere muri primaire ubundi ubwo uhita ugira iki bitubikora gusa ariko nyine kera najyaga mbona mu Rwanda abantu baririmba ariko nyine nta simbona abana baririmba none amplice cyane cyane mu njya na hip hop kubera ko ariyo nisangagamo cyangwa se nakundaga ibyo nyine nabyo nkajya mbyibaza rimwe na rimwe gusa ariko simbi hagaciro cyane gusa ndashimira cyane namarume wanjye naho ngabo TFP bagiye bamfasha kuba nagenda kuba nakwisobanukirwa nare buryo nagenda bikora no kuba baragiye banamfasha mu kuzamuka ubwo rero nabaye wa mbere muri primaire ahita nyemera kunyandikira indirimbo gusa bijya binjyanamo nyine gakeka kikubera ko nari nyiri umwana agenda yigisha uburyo ngendera muri beat gutyo gutyo gake gake stage namaze umwaka nsa nkaho ndimo nditegura ubwo 2010 nibwo nagiye kugenda njya ku ma stage nabwo make make kubwa impamvu z'ubwana kandi nabwo rimwe na rimwe n'amashuri kugira ngo nyine bizaje bihabana cyane kugira ngo nzajye mbona uburyo amenye uburyo mbyitwaramo byose hamwe mu gitondo cyane mbyuka kare nawe ukiryamye umunsi wanjye ugatangira neza mu rugo no mu nzira kwifata neza niho nshingira ikinyabupfura ndetse no gushimira ibiparo aho nganira no gusangira n'inshuti aho dukinira kinira kandi tubyinira yego well demir disutangiye no kwinjira muri game ujya muri yandirimo na nini mukanya na yivuze wari muto muri game wari ufite izina riremereye ariko ari na muto mu myaka muri bari abantu mwaririmbanaga izina ryawe ritangira gukura rirakuze ariko bigeze aho ngabantu barakubura ni ryari wavuze sangaho nabuzemo ntangiye muri 2017 kuko aribwo nari ngeze mu wa kane aho rimwe na rimwe abanyeshuri nka kubiga nicyo gihe dutangira kuba twahitamo ibintu dushaka kuzakurikirana bitewe n'ibyo ubushaka n'inzozi zawe ufite aho nahisemo iyo section ya MPG kubera ko rimwe na rimwe no kwiga nyine bisaba kubiha umwanya kandi rimwe na rimwe no kurimba bisaba undi mwanya rero kubifatanya nasanze hari mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ku ruhande rumwe byabasha kuba byambongamira gusa ntabwo mu by'ukuri navuga ko nahise ndeka musique hari ibintu byinshi najyaga nkora na ku buryo nyine numva nguma muri iyo si ya musique gusa ariko rimwe na rimwe bitambangamira kuba nagira iki kuba nakwiga uravuze uti reka mpitemo kwiga ariko umuziki nkugendeshe gake ya muge ukuntu ntago wajyaga wicara ngo wumve biraje urumva ushaka gukora umuziki cyangwa kumva nk'umuntu runaka araje abaye hit ukavuga uti ubundi njye wasubiramo kuba umuntu yaba yita njyewe nta n'ikibazo kubera ko kuba umuntu yanatera imbere ni na byiza cyane buriya nishima ko umuntu yanatera imbere ibyo nta n'ikibazo nabigiraho gusa nyine rimwe na rimwe hari igihe ujya ukumbura ikintu mu buryo bumwe cyangwa se ubundi nk'ubu ubaye nk'igihe njya nkumbura ibihe byo ku ishuri ibyo bintu byo gukumbura bitewe n'ibintu waba waranyuzemo ntabwo byabura gusa uramenyera muri make kandi icyangombwa buriya biterwa na decision bafashe ku buryo kubona ariyo yagufavoriza kandi yaba ari nziza kandi ku buryo ku giti cyawe ubona yuko utapfa kwicuza uba wumva ko secondaire yirangije uba wumva ko none ubu ngubu wabigarukamo ubu nta kibazo ubu ndimo ndabigarukamo hari n'izindi gahunda numva nabasha kuba nakora mu rwego rw'umuziki ubu nta kibazo ubu noneho wagarutse nagarutse vuba cyane uraduha indirimbo vuba mbirimo kabisa Paterson ni ukigufasha aracyamfasha turacyari kumwe muracyari kumwe naho wamucikira naho namucikira kabisa indirimbo ya mbere urayishyira hanze ryari kuko umaze igihe bizamo birangiye ni vuba ngaha nzabatungura pe nzabatungura warangije rekodi ibintu byose biri ku murongo ubu mbirimo nta kibazo dagodo ku ishuri wari umwana mutoya wiga muri primaire winjiye mu muziki ujya muri secondaire none uri umustari kandi uri umwana mutoya ubustari bwawe ku ishuri ntabwo bwigeze buku affecta ntabwo bwanya affecte cyane kuko ku ishuri mboni ku ishuri cyane ntabwo njya nkonsidera ibyo bintu by'ubustari cyane kubera ko sinzi niba
wenda umuntu ashobora kuba yambana akavuga ngo uriya ni babu ni babu gusa mu by'ukuri nta kintu byanya affectseho cyane mu rwego rubi kuko nahanini nkeka yuko ntanabikomeje cyane ku buryo navuga ngo ngiye kujya muri muziki ngo nibagirwe ibintu by'ishuri ngo mvuge ko nyine hari ikintu gikabije kibi byanya affectseho wasubaye nk'usubitsa amasomo ufite indirimbo zingahe babu nani mfite album ebyiri album ebyiri imwe nari narayikoze muri demi 10 indi nayikoze muri demi 14 nyinga mu mbere ya mbere yitwa umwana n'imbuto ya kabiri so much to say okay. Album ebyiri ku mwana muto ya nka babu icyo gihe byari ibintu byoroshye kuzirecordinga kushutinga ama videos ntago byari byoroshye pe ntago byari byoroshye rimwe na rimwe practice kubera ko twajyaga tunakora live practice promotion kujyana ku maradiyo mbo ikintu cyose ntago yabyoroshye muri make ntago navuga yuko byanyoroheye gusa ndashima Imana yuko yamfashe ndetse ikanama n'abantu bamfasha kuba babyoroshye cyane kugira ngo bitazangora cyane gusa ariko nabwo kurundirana nawe nabwo yuko byari byoroshye urangije secondaire of course wiyemeje kubigarukamo kandi uko amashuri akura niko komera muri kaminuza ntibizakuvangira muri kaminuza ntago mbiteganya ntago neganye ko byazamvangira kubera ko mfite abantu benshi banangira inama bambwira uburyo nabyitwaramo neza ndumva muri make nta kibazo narindimo ndakubaza iterambere rya muzika y'u Rwanda wayibaye mukiri umwana hari ibintu wagiye uhura nabyo bitandukanye uyu munsi ukurikirana umuziki noneho navuga ko wari umaze iminsi uri hirya ugatoya abo ngubu ubona iterambere ry'umuziki rigeze iterambere mu by'ukuri ry'umuziki ryarazamutse cyane haba mu rwego rwa promotions haba mu rwego rw'imirimbire haba mu rwego rwa management haba mu rwego rw'inyungu haba mu rwego n'aho rwanakorera ubu ngubu dufite ahantu henshi twakorera dufite arena dufite convention center ahantu henshi heza cyane nyine hafasha kuba hana byerekana ishusho nziza mu muziki nyarwanda ndetse n'iterambere n'umuziki akamaro k'umuziki mu iterambere ry'u Rwanda dufite n'abanzi benshi n'izindi njyana nziza dufite za Kenya Trap dufite nyine habayemo evolution nziza cyane kandi ndabona iri nziza pe uragaruka mu muziki urapa ni ukurapa ariko wenda bibaye ngombwa ko mpindura nabwo twareba biterwa na inspiration cyangwa se ibyo ubona bikeneye ko hatanga muri rap cyangwa muri hip hop nyarwanda niyo wakoraga ninde muraperi ubona ko yagusigariyeho cyangwa se yasigaye muri game neza ntarenge yaguhagarariye neza reka ndeke kuvuga ko yagusigariyeho bose ninde ubona wabiryamyemo neza kuva cyagiye kugeza ubu aba bose babiryamyemo neza pe nta kibazo bose babimezemo neza urimo uranga kwiteranya bose bameze neza nta kibazo atazagira ujya kwakakora bakavuga ati kutamvuze oya bose nta kibazo ahubwo byaterwa wenda nawe uko ubibona ariko kuri njyewe nta kibazo competition urayinjira mute babu competition kuyinjiramo mu buryo kuri kuje uje kuririmba of course kandi noneho music yabaye business uyu munsi urimo urakora indirimbo kugira ngo ikwinjirize mu buryo umwe cyangwa ubundi urinjira mu iryo soko rya muzika gute mbo ikintu cya mbere ni uko numva nakora ibintu bifitiye abantu akamaro kandi bifite na karitsiye icyo u Rwanda rushaka yuko nabasha kuba nakora kandi cyiza cyagira inyungu urubyiruko abatuye u Rwanda ababyeyi n'isi yose muri make ubwo nibwo buryo numva nshaka kuba nakwinjiramo Stop, did it to the day we get high level in the hip hop game.
Patterson yagufashaga cyane ukorana na TFP. Uyu munsi none uri murakorana na iyi studio. Ni muri BMCG Barry Music Creation Group ubwo nibo turimo turakorana. Ntago bagusinyishije contract uri umuhanzi wabo wasinye cyangwa no gukorana bisanzwe. Tubirimo ibyo bintu byose tubirimo ariko nibo turimo turakorana muri no minsi. Mwaravuganye ku bintu bijyanye n'amasezerano cyangwa muraganira? Turi mu biganiro. Muri mu biganiro bishobora gutanga umusaruro. Umusaruro. Ariko abinaha? Abinanga. Arahari? Arahari pe. Okay, that's good. Bike nawe n'umwe mu bantu b'inshuti zawe za kera cyase za Patterson za kera. Hanyuma ku ishuri, reka dusoze ngaruka ku ishuri gatoya. Ku ishuri amasomo yararangiye secondaire of course, amanota bimeze bite nagarasoka? Amanota nagarasoka, ubu nizo mana zanjye ariko yambajije. Ariko ndakurokotse ariko ashobora kuzasohoka mu kimwe gitani ba nibeshye. Witwaye gute? Ndabitegereje ngiye kuzabireba. Wakoze gute? Nakoze uko nshoboye. Kuri kubeza umuntu uri gutaga abagabo uti ninsirwa ntimuzavuge. Icyo nzi cyo nakoze uko nshoboye pe, nakoze uko nshoboye. Icyo ni cyo nzi. Icyo ni cyo. Abundi nyuma yaho icyo wana umuziki ukongera ukawuduhana. Nibizo gahunda. Gudu. Hari abahanzi washimira bagufashije mu rugendo rwawe rwa muzika kuva na mbere cya gihe nyine utangira kugeza n'uyu munsi mu kivugana cyase wenda muhuru ukavuga uti wawe warakoze. Barahari cyane cyane abo twagiye mbo mu by'ukuri navuga abahanzi bose kuko twagiye duhura n'abo abo twagiye dukora amakorabo yarambona agaseka. Hari kuba wanakorana nabo nyine hari icyo bagenda kumarira abo twagiye dukorana amakorabo bose ni benshi mu by'ukuri ntabwo navuga ngo pointing mvuge ngo uyu n'uyu n'abagiye bamfasha no kuba nakwitabira amakonseri yabo mu by'ukuri bose mu by'ukuri abahanzi bose nyarwanda bose ndabashimira kuba navuga umuntu umwe sinzi niba nayibamo kuko ni bose muri rusange n'abanyamakuru mwese nawe Yambi TV mwese kabisa. Igihe waririmba gukiri mutoya ntabwo byaguteraga complex ngo ubone niwe mwana urimo kandi urimo uraririmbana n'abantu babagabo? Ntabwo byaneraga complex kubera ko icyo gihe ndakeka hari n'abandi bana hari Benzo ari hari Ringabo hari n'igihe Young Grace nawe yigeze kuzamo gake gusa yahise atakura. Hari n'uwitaga Magrua ndakeka M Gra bari bahari hari n'abandi batari banakamenyekana cyane ko still bari bahari. Mu by'ukuri ntabwo byananteraga complex ahubwo byananshimishaga cyane kuba nabona abandi bana bo barimo baragira icyo bakora kuri sosiyete ndetse kuri sosiyete y'u Rwanda gusa no ahanini mu rwego rw'umuziki. Patterson niwe ukikwandikira cyangwa ubu ngubu warakuze uriyandikira? Ndabikora gusa hari n'abandi bantu bamfasha kugenda nyine nandika neza muri wakoze cyane kuza kutuganiriza, wakoze cyane kudusura. By the way, nizere ko indirimbo yuzuye duhavuye. Ni ukuri ni ukuri vuba, namwe mwakoze cyane. Ni ibyishimo cyane kuri njyewe. Wakoze cyane. Namwe murakoze.